Uri mu kazi? Ndi mu kabari. Se kuvuga nabi waburayira? Umuntu nabura ibimutesha umutwe nkawe, wavuze iki kugenza? Ntabwo ndi kugutesha umutwe, ahubwo ndagira ngo ngeze aho nkeneye kujya. Mbona ugaragara nk'umuntu udashaka kugenda sha. Oya, nshaka guhagarara. Hanyuma ubu nje hano umpetse iki kibaga atari uko nkeneye kugenda se? Urajya ese boss noneho ngo nkugeze? Sangiye hariya kuri banki. Kuri banke? Wowe uragaragara nk'umuntu ugiye kuri banke. Ngiye kwa nyoko, ngiye kuri banki nyine. Ariko sha, icyo gikapu uretse nk'icy'abafundi nicyo uri kuvuga ujyanye kuri banke sha? Igikapu cyanjye, ariko si icyawe. Ndi kubishidikanyaho nyine, ndi kubona gisa nk'icy'abafundi. Ako wantwara ukagabanya amagambo. Nese ubundi ugiye kubitsa se cyangwa ugiye kubikuza? Ibyo ntabwo bikureba, icy'ingenzi ni uko untwara aho ngiye, ibindi ntabwo Oya. bikureba. Ubu se utwaye igisasu kankoreho none? Igisasu se njye urabona ndi ikihe? Ubuse ko mbona usa nka cyora? Asye, ngiye kubitsa basi, ntwara. Icyo nicyo nashakaga kumenya. Ubu ngiye kugutwara neza, twagiye ahubwo. Ubundi se kare kose wigiraga ibiki? Ariko mfite agatekerezo, uno muntu koko nimba aya mafaranga ayafite, kanze nshake ukuntu nyiba. Waretse. Nakwishyuye ntabwo. Nese nimba wanyishyuye no kunywa uko ubishaka. None uri kugenda uncundagura, urabona ndi ibigori? Ayo mafaranga ari mu gikapu wigize uyabura? Nayanjye, ariko si ayawe. Rero Ntwara. itonde, ndi kugutwara neza kugira ngo Ntwara. utanatakaza iki gikapu. Rega nakubwiye kimeze nk'icy'abafundi. Ntwara, ndi kwihuta. Sawa, tugende, ariko ukomeza kunesha umutwe ubundi mana yanjye. None iyo myotsi ko mbona ari iya danger wa kintu? Ah, ino myotsi ni hatari kabisa. Oh, imihanda yarabaye insazi n'agazi. Ni urwa mbere shumi. Noneho kabisa. Ino pini ni one two. Imihanda yabaye insazi shumi yanjye. Koma, none uno munsi turarobarira he? Kasinzi kabisa. Ni hatari nyinshi. Ntwara neza. Twashyitse. Kumpagaritse. Itonde, umuntu aba agize ikibazo kiri bwite. Babura wininza Ariko wininza. itonde, ngiye uva ubwo fa. Mana yawe. Vaho wowe. Abanyonzi bo mu Fa Kanogo. ufite ayawe. Jya ugira vuba. Fa ufite ayawe, nda witonze. Undi waba wambaye bodaboda ugatwara umuntu utamuhengamije. Nta banyonzi bango ubonye bambaye inkweto zifunze. Genda. Fasha. Genda. Fasha amazi njye kunyara. Genda nyine cyo. Itonde. Aya ndayarya tu. Aba bose wiburana, nzanye ikiraka, nzanye ikiraka, ariko bose nzanye ikiraka, ariko mwanyumvisha ikiraka cy'amamiliyoni. Mamiliyoni ni umuntu nari ntwaye afite ikibaga cy'amamiliyoni. Ugomba kumfata neza, we mfata neza. Mbwira ukuntu gahunda ipanze. Gahunda y'ukuntu zimeze, hariya hari umuntu ufite ikibaga cy'amafaranga, arashwetse, zishyika nko muri miliyoni 4. None ikintu nshaka, ndashaka ko mujya kumufata. Ari iyo kadagiri? Musize hariya, ni ukuvuga ngo mwebwe mugiye kugenda, hariyo n'igare ryanjye, tugende mubereke muzane icyo kibaga, murayamwaka turayagabana, ariko ndatwara 80%. Aho waba uduhenze. Aho ntabwo twagenda. Bahenze gute? Aho waba uduhenze gusa icyo kiraga koko, eh? Wowe ahubwo reka nkwereke. Eh. Tugende twereke iyo dage, tubanze tuyikuremo izo money. Wowe turaguha. Sinjye uzanye ikiraka, ni nanjye uzanye umuntu. We Kadage, genda ahubwo. Oya, 40 basi, ma basi nyine 40. 40% ntabwo byakunda guhita. 40, 40, 40, tugende mumufate mubereke. Ibindi turabivuga. Ubundi ari Ari hano imbere, ari hano imbere, nari tugende. Iki kigabo ntabwo gishaka kudutura mu cyuma. Ntabwo nababeshya. Nuriya nazana igare kiragira bagenda bategereza hafi. Ariya ni amafaranga. Ni amafaranga gusa, ahubwo nimugende. Bike byanyu ariko, bike byanyu. Basi mureke twumvikane, munde kubika, munde Goodbye. Ubundi ninjye ubaha deal nzima. Ubaha deal nzima. Bahereza deal nzima, ninjye ubaha deal nzima. Ese ko utagiye kuyifata muzanye ikintu? Buretse, nidusanga muri ino gahunda nta money zirimo, turagenda. Iyi gare umuntu ko itari ijyana. Oya, ahubwo mutaba mwayakuyemo natabareba. Oya, ahubwo reka. Amafaranga kubamo ko arimo. Ni burundu, ni burundu, ino gare taratese. Dusanga n'amafaranga arimo. Ahubwo ubwo nidusanga noneho harimo amafaranga ya 40%, murama 50 kuri 50, kuko mutangiye no kutanyizera. Nta kibazo, ariko Iri gare ndarishiraho. Nta kibazo, nta Ndarishiraho. kibazo, Ndarishiraho. Ubwo ni 40%. Ahantu ndabizi harimo amafaranga, yabimbwiye nanateyemo n'ijisho. Ahubwo kuramo iki kibaga nahise nibyo nababwiraga, amafaranga Aya arimo. mafaranga kata mugire tuyagabane, buse turagabana buse kata. Ese mu mufuka yari arimo? Uretse gato ya mwana, uretse ari amafaranga ari Kadage, ari ariko n'abacika Wanjye icyo kibaga, ariko wa mugenzi aracyanahagaze, wajya Baretse. Wa mugenzi. Uretse. Wa mugenzi.